ubushinwa na uburusiya uburusiya hanyuma bagiye gukora intambara gatatu y'isi gute se buriya ariko ariko barayikora gute se ahubwo ngiye numvisha akantu bavuzemo numva gashobora kuba ariko bavuze ngo nimutadukemurira ikibazo uburusiya buzadutsinda uburusiya nibudutsinda buzahita bwataka Poland Andres Duda mushuti kwaba mwana niyo ngingo yumvikanaga naho ibindi Poland ni igihugu kiba muri NATO nako yego ariko ariko iki uburusiya bwagiye busubiramo kenshi ko nta gahunda yo gutera Poland bafite urumva bimeze nka bya bindi nyine wa mu ambasaderi wa Israel muri Loni yari kuvuga ari kuvuga ati mwebwe abayisilamu aremera ajya gushakana iPad za yitwaje ifoto bagara agaragaza ko barashe Al-Aqsa agashati ati murabona barashe Al-Aqsa barashe Temple Mount barashe riri ati no kuvuga aragerageza kubwira buri wese ko igitero cya Israel igitero cya Iran muri Israel ari threat kuri buri muntu wese utuyisi barashe na Temple Mount barashe na Al-Aqsa rero uyu nawe arabwira ibihugu bya NATO ko niba NATO itumvise ko niba situmvise ko uburusiya buri gutera Ukraine buri kubarwanya niba ramuka butsinze intambara murarye muri menye kimwe cya kabiri bafite ukuri kimwe cya kabiri kindi naya barwana bagira yabo ukuri kuri hehe ukuri kuri ukuri kuri muri ya filosofia wa mu byo batabazaga bavuga bati Amerika wasinye ziriya miliyoni zacu none se nyine zingahe mu kuziduha yazisinye zinyine igihe igihe izo babahaye izo zakoze ako se Amerika izi ntambara zose zazishobora ni ministri w'intebe wa Ukraine wabwiraga BBC ko hazaba intambara ya gatatu y'isi niba Ukraine itsinzwe n'Uburusiya mu ntambara barimo kurwana ashishikariza inteko ishinga amategeko ya Amerika kwemeza umushinga w'itegeko ujyanye n'amafaranga agenewe amahanga umaze igihe warahagaze Ministri w'intebe yitwa Denis Shimhari. Ubundi se waruzi ko Isiraye nako ya Amerika ishobora kuba uribuka yegere yigeze ivuka mu nteko ishinga amategeko ya Amerika US Congress bari kuvuga hari ahacitse mu bice bamwe bavuga ngo nemurekera hayo amafaranga mukomeza gutanga abandi bati ni muyatange ikindi nuko muri kre hari zimwe mu ntwaro zagiye zohererezwa abanya zoherezwa muri Ukraine bakazisanga ho muri Congo yego se nkebebe ntano atabinkebe bivuze ngo mu byaba byaraciye Amerika intege zo kuguma gushyigikira abavandimwe se nicyo cyaba kirimo ee sa Amerika yonyine bimwe mu bintu bica intege abatera nkunga abantu bafasha Ukraine muri iyi ntambara nuko babaha ibikoresho bya gisirikare bakabigurisha kandi rwose abazi neza Zelensky bavuga ko atanagurishije ahubwo aricyo cyaba ari ikibazo ko nta kindi afite cyo kungukira muri iyi ntambara ntazayitsinda ntazayikuramo ikuzo nta kindi kinazakuramo ariko nibura amafaranga yo amafaranga ashobora kuyabona amafaranga kuko nubundi rega buriya amafaranga ashobora kuyabona Burusiya bagiye basanga muri Kongo rwose byinye shyamba wenda zaguze cyangwa se na leta nayo izifite kevuga iti hano ko twabonye bya bisasu ngo harimo ibyitwa Leopold ntabwo twabonye ibisasu byitwa Leopold uragura bimeze bite ufite amafaranga kayohereza nawe akakohereza umuziko ibyo rero Zelensky rwose ejo bundi rero bagabye igitero ku Burusiya ubwo ndavuga Ukraine n'ubundi bagabye igitero mu Burusiya ariko muri ka gace n'ubundi Burusiya bwigaruriye mu 2014 ka Crimea hanyuma rero Burusiya bwerekanye uruhare Ukraine ifite muri icyo gitero buherutse kugabwaho umuyobozi w'inama y'umutekano mu Burusiya yitwa Nikolai Patrushev yagaragaje ko iperereza ryakozwe ku gitero cy'iterabwoba iki gihugu giherutse kugabwaho ngo ryerekanye ko Ukraine ifite ukuboko muri icyo gitero cyahitanye abagera ku 140 mu kwezi gusize Patrushev yanditse agira ati mu iperereza twakoze ryemeje ko hari isano iri hagati y'uwakoze igitero cy'iterabwoba ndetse n'abanya Ukraine arumva Burusiya nabwo bwibasiwe n'ibitero muri no minsi kandi bukavuga yuko ari ibitero by'iterabwoba kandi Ukraine nayo ikavuga iti
namwe muri abaterabwoba mwaje kudutera ubwoba hano hanyuma se wamenye ko Palestina yangiye kwinjira mu muryango w'abibumbye Palestine yego ntabwo narimbiza ariko ntabwo bitunguranye kandi na Amerika yabyanze ntabwo narimbiza ariko ntabwo bitunguranye yarangiza ikavuga iti rwose murekure mureke mureke imfashanyo zigeyo Palestine ni igihugu n'ibiki ariko kwinjira mu muryango wabibumbye yabyangiwe leta z'umwe za Amerika nyine zakoresheje ikitwa veto bwa bubasha bwo gutora kwemeza cyangwa kwanga bwangira i Palestine nk'igihugu kwinjira mu bihugu by'umuryango wabibumbye in your plane wapi bawita umuryango uhe UN Security Council UN umuryango wabibumbye amagambo arambuye yego Ron kose ni magambo arambuye Roni hoya UNCC United Nations yego byo byo navugaga eh Amerika rero ngo yabyanze ubwo yabyanze nyine ubwo mu nteko y'umuryango wabibumbye ishinzwe umutekano ku isi ubwo ni UN Security Council yateranaga kuri ku munsi wejo kuwa kane ineko rero yatoye umwanzuro wo wari ushingiye ku bihugu byinshi wo kwemerera Palestina kuba umuryango umunyamuryango w'iki gihugu cya uyu muryango nyine wa UN ariko Amerika irabyanga bihugu byinshi byari byatoye birimo bihugu 12 birimo Algeria, Equateur, za Guinea, Buyapani, za Maritime, Mozambique, Korea y'Epfo byinshi byari byatoye yego ariko Amerika iraza aravuga itoya ari byo bita veto bityo umwanzuro uba uburiye uburijwemo hanyuma rero nyako ejo Jean Paul bamukatiye imyaka 3 imyaka 3 na miliyoni n'ibihumbi 100 usazayabonamwo kabyara amafaranga yo ntiyayakabu yabuze kuko yarakoraga koko ahubwo si icyo gihe buriya si kirekire urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge rwahamije umunyamakuru Nkundi neza Jean Paul ibyaha byo gutukana mu ruhame no guhohotera watanze amakuru ahanishwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 3 ni hazabu ya miliyoni 1.1 niko abantu bari bakomeje gusabira Jean Paul imbabazi nange numvaga musabira ariko bakavuga ko nyirubwite we ngategeza aca bugufi undi ababizi neza bakubwira ko Jean Paul akimara kubona ibintu byahindutse ukundi yego itagenda yirukanka agapfukama imbere ya buri wese akeka ko yababajwe n'ibyo yakoze yee akabwira tumva aterega buriya ni intege nke za muntu ariko narakosheje hey ngiyaza guca bugufi rwose ariko burya ngo ntawe yigeze asaba n'imbabazi kuva iburani kuva iperereza ryatangira akaza kugenza icyaha kugishinjwa arabwiraga ati wapi bana atahubwo giye mfite n'ayandi makuru gusa nyine ubundi uburyo bwiza bwo kubabarira uburyo bwiza bwo kubabarira utanga imbabazi utagendeye ko bazi gusabye ariko nyine nanako karebgaho